Ngize ubukene. Ufite umwanya ngo turye amafaranga. Genda. Urahugutse. Yewe. Wewe ufite umwanya ngo turye amafaranga. Ahubwo mbwira ngo amafaranga ngo nuko yakorera. Dore rero. Jewe ari kwikorera ifumbire. Ari gutunda. Shira 2 kuri telefone yanje. Ni kiyede se? Oya. Shira 2 kuri telefone yanje. Mu gitondo jewe ngabyaza umusaruro. Kabe 2,000,000 uzibiki. 2,000,000 umuntu yazibona ate wa muhungu? Ahubwo mbaza ngo wazimaze iki kuri igipfu go kutabana n'ico zimaze. No gutukanamwe. Ahubwo mbwira weho witinze ibintu. Niba ufite ubwenge ngiye kuguha akazi. Nkambe nyine nta kibazo. Umva rero. Suri kureba cya kigabo cya kigosi cyane hepfo cyitwa Jacques. Nje nanabikuramo. Ndi kira kimwanye canje. Sibona ko ukuntu doraga turi kugerana nje naco turi pata. Ndakibona. Uri ikintu asigaje kundiza ni umugore we. Nawe ibintu byose yarampaye. Noneho ushaka kugira ngo tuje umva sinamukonfirimye nje mwizeza ibintu ubwira buryo kiri umuntu wadanje kuri rero wiberaga iriya mu nzu yawe umva kiyo wahenengeye wabuze nje nditeguye era mu bivoka wirirwa uhennye bera rero namubwe uburyo uvuraga abantu intama zajya abasambo ubagarura gukonyuka ukaraba uzoraga n'abapfuye arabyemera. Mana dore turakweretse ko abantu bagiye mu bukwe bagiye kunyura mu nzira zitandukanye yego nta nimwe barabona ibyo urukobesha nta na kamwe wangegeraho. Mana ndaberetse nibagire bakamara gukimirana batahe bari kurata Imana uraduhemukiye barira batahe bari kuranka mbega urubwa. Mana ikende rambura amaboko gawe ugarambure hejuru cyane Uwiteka azakugobotora ibintu byawe byose ariko mukomeze muhume mukomeze mwubaha Uwiteka azakugobo akweze gutunganya kugira umwaru nka sheregi aguha umugisha agawe bihinduka umutuku nka tuku mwasengeye mukomeze muhume tugiye kurangiza. Turamutse tubabwiye ngo mugere urugendo rwiza ntabwo tubabeshe manura kibazo emera kuvura arabyemera umva weho gabanya urwo rutwe wajya ngo sinzi ibintu bibagamo wewe ubu umuvuzi urumva abantu bamutuburiye ngo baba pasiteri birirwaga bari gusenga hano hepfo baraba nabo ubonaga ndi kugendana nabo nuko se baramwibye bamukuramo n'imyenda baramurangiza bamugira igicucu byose barabimwiba bamugize igipfu genda nawe nutaba igipfu rero ibyo bintu si natwe kugira ngo batwikane ukuntu wewe wigira ukuntu wabitekinika ukabigarura wigira umupfumu mu magambo make upfumure unasa nabo ahubwo sinzi impamvu utabikora. Oya ubu ntabishobora se utakinike mpaka tumukuye amafaranga azahita agushusha ibihumbi najane no kugukisa byabivugiriza nteko sinanagiye no twigeze kujana cyagerwa utigite amafaranga tugabike unaguruke korasha uwo mugabo 2,000,000 tubikamo umufuka turya imikati zizansemo ahehe n'ubukene ewe 2 byanje shira hari ndarya imikati buri munsi ndakora 2 byanje umuhereze bo gahunda niyo rero ubwo nimugoroba ndagaruka sibyo ndagumya mwoto ururimbi urumva amakuru ngamukuremo ejo uzambwira ndaza kugwa amakuru ngiye kurara ndarepeta uburyo tuzamubesha ndakwemeraga bro uri mu mwanya wawe dushakire n'ibindi biraka nahandi tuzicara turya amafaranga ewe weho bireke burashaka umwanya sawa rero Ninje. 2,000,000 mwa. Mana uruwera urigitangaza nkoretse abagaragu bawe dore baragiye bitanze baramanuka baravuga ati tugiye kunyura mu nzira irimo abantu bari gusenga cyane rwubikana nsabi yego kugira ngo agakiza katwinjire neza kugira basi tugiye kugira tugiye kuvumba tuhavumbe koko tuhavumbe ntabwo bari gusenga ari ukuri mwese twagenda oya ndikumva ari ndakibazo mwogi tugenda turangije buretse ariko nawe akose mwabasaze mwigiye twabihanganiye mwatishije umwanya baracanye ariko reka turangize umukobwa bakadusengera genda cyaho ritabomedesede ntabwo tugenda tukajya mana turangize ariko twakerewe kumuserebanya Uwiteka igitero cy'amahanga urakoze kohereza zirangegera ngo dutube mu maso ariko ko kariya gasonga katasha kubabona bo agakenyereyeho abo bae umwuka rota Yesu we umva gende kuko terura nta nubwo twagisunika ngo bive terura tugende yewe byagenze bite? Menye uwo munsi nta ciro. Mbemandwa za data. Ko mudakoma. Muri kunyumva. Ariko tujya tugirire hano niho hagari kubera ko abavuye ino bose ni hano. Honesti. Mbemandwa. Bazane. Nanjye ndajana kano gapantaro ndaje ndakajana mu mizi g'amafaranga garihe? Ntabyo by'amafaranga ntago g'amadolari. Amadolari sigaye wigeze muri natugabana amadolari. Ako sigaye amadolari gagiye he? Nimba tugatayeyo dusubireyo. Turahangaha. None se nimba tugatayeyo twanasubirayo. Icare turagabana n'ibitabo. Barero papa. Abizi nawe nta bwenge ugiraga bwuzuye bufatika neza kandi. Nimba nta bwenge ngiraga siga n'amafaranga twagabanye kavuye hehe? Ngira ukumfata ukansuzugura nje nawe wabyaye undi ninde? Tuzinge turebe amafaranga garavamo reka ariko reka tukazinga neza. Buretse mufashe iki gicuba. Fata n'iyi kayi. Uwo ninde? N'umushitsi. Injira. Ko yari yo hanze? Iriwe mukaka. Bimeze bite? Iriwe mukaka. Ntago ndi mukaka. Ndi umukuru ndi umuganga. Uganga ahura n'imitima. Yego. Niki kiri kukugenza? Muganga, njyewe ikibazo mfite ni kimwe. Icare. Ushaka gusuzugura amakuru? Icare hasi. Ari imyotsi myinshi. Imyotsi iyi ni imigisha. Imigisha. Vuga ngo imigisha. Imigisha. Gabanya umunwa muremure. Ariko sinsareka nkubwire. Nkubwiza nukuri. Ubura mukobwa ntaretaga kangacinyemo none nukuva yanyemeye. None se ibintu byose reka kuburamurota. Ibintu byose birabe byawe. Aho uko duhinduye isetera batuvumbura. Ibya kabiri nawe uzabijana. Ako none ga amadolari gari hehe? Reka kuburanyamaguzwa. Ya kofi yaririmo ibintu by'amakarita go muri banki ibyo biri hehe? Sinari nzi ko twikoreye banki. Ako nsa. Ariko izi ni imari. Ntabwo ngo turi kurya amafiriti. Ariko kaboga wese. Migisha. Ugera hano. Yego rwose muganga nta kibazo. Wigira ubwoba. Ni abakuru. Umufaragiro. Ndi kubona ufite ibibazo. Ibibazo byo ndabifite na niyo byo hano. Ufite n'ubwoba. Ufite ubwoba. Yego. Mana abaso n'abasogokuru. Ne bahandanye. Iragukiza. Naho. Twaguhaye bushize hano. Oya ni hano. Twari tugutegereje. Chavana hizo njama hizo mali ni zawo. Ariko hari ikintu uri kubonamo iki? Kubonamo inyuguti ya 0. Uri kubonamo inyuguti ya 0? Yego. Nta muntu uri kubonamo? Kona wajyanga n'ibuye. Ko mbonye bari bakwishe? Yewe banyishe. Ufite ikihe kibazo n'iki kiri kukugenza? Ndanga nyine kuko uri kubivuga be banyishe. Ndimo gutembera mvuye mu rugo iwanjye. Nuko mbageze ahantu umusaza rwubika n'umuhungu we witwa Nsabi bari. Arambwira ngo ceceka abakuru bamaze bavuge. Babenyira! Ndi kubona ari babiri bakwambitse n'ubusa. Banyambitse ubusa. Koko bari babiri. N'imyenda yanjye barayitwara n'inkweto sigarana mu kikopo yonyine. Vuga gake udakanga abakurambere. Bakuru namuzanye. Ufite amatsiko none si ahubwo si gagufasha iki kadutsimbano twahiye. Nende kugira ngo turagira duteka kandi amafiriti. Amafiriti si kandi. Koraho iyongere yogakorwa mu nda iyongere. Urumva abakuru ukuntu bavuze? Koraho nafateho neza. Ufite ubwoba neza tubibone. Nafate. Ifate. Shira hejuru. Na 50 aciremo 3. Urumva mu mvura ukuntu bari kubivuga abakuru? Aciremo 3. Amacandwe arahita ahinduka amaraso. Amaraso ni inoti za 5. 150. Keramo. Ocha. Yishure kashi. Umufaragiro. Urabona umufaragiro? Ntago nkuzi. Chaka ihene y'umukara itagira ihembe. Ihembe rimwe. Mu rugo ndayifite nayikura ihembe agasigara irindi. Oya. Itari iyawe. Fata biriya bijumba. Chabana hizo njama abana biriya bijumba. Ariko sasa turapfa kubiriraho. Icyo gihwinini kigaragara ko kitagira ubwenge. Uri gusuzugura abakuru? Ntabwo ndi kubasuzugura rwose. Kiri kuvugira mu mbaraga zo hejuru, imbaraga z'abakurambere. Inoti 150 ihene tuyimushakire. We ntabwo yayibona. Fata ku iyo mbunda. Fata ku iyo mbunda. Yifate. Ukubite mu izosi. Mu izosi. Ko mbonye bari bakwishe. Kubita mu izosi. Bari bakurashe. Kubita mu izosi. Babaye abasirikare. Mu izosi. Mu izosi. Mandwa za data. Umufaragiro. Uri kurebamo hano? Kubareba. Uri kurebamo iki? Nabo. Wababonye? Abo nibo. Ushaka ngo mbakoze kwibya ry'ingwe? Ntabwo ari byo nshaka. Nshaka ijya kugira ngo bazagaragare nabo basebe nkuko nasebye. Nta kindi nshaka. Bagaragare bate? Nshaka kugira ngo bazafatwe. Bari abantu bangiriye nabi. Nasebye. Ngiye kubahindura igipapuro, ibipapuro. Oya bababarire ntabwo ari byo navuze. Uje gushaka iki hano? Uje gutanga imbabazi hano? Ntabwo ari imbabazi nyine bazabafate. Wende twanabakubita ariko tutabutubete. Wivugira mu bakuru. Umufaragiro. Shira hano. Ongera. Urabona rino hembe? Ndabibona ko n'imyotsi yabaye byinshi. Izi ni imigisha. Izi ni imigisha. Yego. Uravuga ngo ni imyotsi. Ni imigisha abakuru bari kohereza. Yego. Umufaragiro, umufaragiro, umufaragiro. Ushaka ngo tubazane gute? Kugira ngo bazafatwe. Ko babazana kose ko bagafatwa bakamwara hariho abantu. Ushaka ngo tubazane bameze amatwi ku matwi? Oya. Ntabwo nshaka kugira ngo bazigerekeshe ku gutwi kukundi. Cyajya bazafatwe tubakubite wenda bwibuze n'amaguru. Umutsatsi ibyo nshaka. Umutwe ngiye kuwuhinduriza ngo ushire mu maguru. Oya. Bose bababarire. 150. Umufaragiro, umufaragiro. Yego yego. Umufaragiro, umufaragiro. Reba amahano. Kurebamo. Koraho. Korako. Nuko waruramba n'ibijura jugunye ibi byarashaje. Birendo bibajanizo. Ubwo rero ushaka aba wigendeye mu rugo wewe. Wigendeye. Turagusanga mu rugo. Ndabatsinze. Ongera usubire. Ongera usubiremo. Urukubona ko bari kurenga mu Kagera? Yego ndi kuhabona. Ushaka ngo tubanyweshe nyeri? Oya ntabwo ari byo nshaka. Nagenda adasubiye inyuma. Agenda atazebye inyuma. Umufaragiro. 150 bitarenze saa 5:50 byabigezeho. Azane n'amahundo. Ayamanyagahunga. Wabyumvishe? Yego nabyo. 150 n'amafaranga 704. Yego n'amahundo yamanyagahunga. Nabyumvise rwose. Ihundo ritagira ibara. Yego. Isaka n'ikigori. Oya ntago ari ubwoba. Nagende. Nagende vuba. Haguruka gira vuba. Vuba. Subira inyuma. Genda. Azayazana kabisa. Nuko waruramba n'ibijura jugunye ibi byarashaje. Birendo bibajanizo. Ubwo rero ushaka aba wigendeye mu rugo wewe. Wigendeye. Turagusanga mu rugo. Yego sha ninduza. Urabona kuriya twajyaga ifiriti. Tukajya n'imvada. Yabaga mu bizanye byaramatanira noneho. Wakubita imisomo jya muri za buri gatumba biri kujanirana. None sizi inkweto. Utu dukweto dutambitse mw'ibyo bireba wigendeye. Turagusanga mu rugo. Izindi mirimo turazikubwira. Aba nibo bantu banduburiye. Ndabafashe. Niba bageze guca izi ni zo nkweto zanjye ukabonye ngiyi n'amashati yanjye ngaya muno amashati gawe ikoti ririmo hari ikintu cyane batumye ngende nambaye ubusa shari mana ko ibi bitabo barabihorana wajyana abapfumu inkweto zikuye izi nkweto zikuye Kuramo ariko imyenda iri heyo ibintu mugatuburira abantu. Itagaragara nawe mami ibi bitabo nibyo bigoshaga ibi bigofero byanyu agakecuru nako kari kwibuka cyangwa nshaka n'inkoni cyangwa nshaka n'inkoni.